Tuvuge ko ugiye gusaba akazi k'ubucamanza. Barakubwiye bati mbere yuko tuguha akazi nuko uraba wamaze gutsinda ikizamini tugiye kuguhereza. Bakuzaniye amafoto y'abagabo batatu bahagaze uku nguko. Harimo n'umugore utereye umwana. Baranje barakubwiye bati urebye aya mafoto y'abo bagabo batatu. Ukareba n'ifoto y'uyu mwana. Muri aba bagabo batatu ubonye ninde papa w'uyu mwana. Ndakubwiza ukuri ko mu bantu ijana bagiye gukora haraza gutsinda abantu icumi bonyine. Ni ukuvuga ko abandi bantu 90 baraza gutsindwa. Kugira ngo utsinde ikizami nk'iki ngiki, ni uko bigusaba kureba neza cyane witonze kandi bikagusaba gushishoza, ndetse wamara gushishoza akantu kose wabonye ukaza kugahereza agaciro. Dore ngo icyo ikintu cyonyine cyabasha gutuma utsinda ikibazo giteye nk'uku nguku. Ngaho wowe wamaze kubona igisubizo, dusubize muri comment ukoresheje amasegonda 10. Urasubiza wifashishije inyuguti ya A, B cyangwa se C. Ukurikije aho ubonye igisubizo cya nyacyo. Ukuri iki kibazo nahita nzamufollowing. Ni umuntu uraba wasubije igisubizo cya nyacyo. Let's go!